Iyo winjiye mu ishuri ry'umwaka wa mbere w'amashuri abanza, usanganizwa n'urugwiro rw'abana bari mu ngeri zitandukanye. Abenshi babaje inzozi zabo mu bihe byabo bizaza, benshi bakubwira ko bifuza kubamo abantu bakomeye, barimo abapilote, abadepite, abaministre, perezida n'ibindi byinshi. Uko umwana agenda akura, uko afatwa mu muryango n'ibindi byinshi acamo, bishobora gutuma icyo cyizere cyiza kigenda kigabanuka. Ababyeyi benshi bifuriza abana babo kubaho ubuzima bwiza mu gihe kizaza, bakabishyurira amashuri ahenze, bakabarinda n'ibindi byose bishobora kubangamira impumbero umubyeyi n'umwana baba bafite yo kuzabaho neza mu gihe kizaza. Impuguke mu by'ubuzima zigira inama ababyeyi bifuza ko abana babo bazagera kuri ibyo babifuzaho, gukurikiza intambwe ku yindi kuva umwana gisamwe kugeza atangiye icyiciro cy'amashuri abanza. Kuko baca umugani ngo umwana apfira mu iterura, nibyo ntago bibeshye. Bisaba kumwitaho cyane akiri muto kuva gisamo. Igiti kikimera biroroshye kukivuna ukoresheje intoki, ariko igiti cyakuze cy'inganzamarumbu kugira ngo kivunike bisaba amashoka, ndetse ari nawe yitabazwa amamashini. Naho igiti cy'urugemwe biba byoroshye kukiyobora mu nzira yose ushaka, ariko kimaze gukura ntibiba bigishobotse. Banze rero havuye umugani ngo igiti kigororwa kikiri gito. Nitwa Amani Jackson, iyi ni RTC TV impamyabumenyi, televiziyo yibanda ku nkuru zifite aho zihuriye n'uburezi. Turagusaba gukanda subscribe kugira ngo inkuru zose zijye zikugeraho. Uyu munsi turagaruka ku nama 10 zishobora gutuma umubyeyi akuza ubwenge bw'umwana we. Ikaze. Iyo umwana akiri mu nda, uturemangingo tw'ubwonko, utu tuzwi nka nilo, hakorwa utugera ku 250 buri munota mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Uko iminsi igenda ishira, turiyongera kugeza avutse. Urugendo rw'imikurire y'ubwonko bw'umwana ikomeza gukura. Kugeza ku myaka 18, umubiri we ukomeza gukura uturemangingo bitewe n'uburyo azakoresha ubwenge bwe, uburyo azabukoresha nibyo bizagira niba hazakorwa uturemangingo twinshi cyangwa duke. Iyo umwana akivuka, aba yifitemo amarangamutima arimo kwishima, kunezerwa, ubwoba ndetse no kugira isoni. Uburere ahawe, ahakuriye, n'ibyo abamo nibyo bigena uko yitwara kuri ayo marangamutima atandukanye. Umwana ukiri mu nda, icyiyumviro cya mbere agira ni ugukora ku kintu akumva, bimwe bita touch. Ku byumweru 8 gusa aba yakumva amatama n'iminwa, no ku byumweru 12 aba yakumva ibindi bice bisigaye. Umubyeyi utwite aba akwiye kwitwararika cyane, afata imirire myiza, akirinda kubabara no gufata ibiyobyabwenge. Umwana iyo amaze kuvuka, aho umurereye, ibyo umubwira n'uburyo umushyigikira bimwongerera cyangwa bikamugabanyiriza ubwenge ku gipimo cya 25%. Izi ni inama 10 zishobora gutuma ubwenge bw'umwana wawe bukura nk'uko bikwiye. Inama ya mbere, somera umwana ukiri muto ibitabo ndetse umubwire n'udukuru. Ngibi biri mu bishobora kongera imikorere n'imitekerereze y'ubwonko bwe, bityo umwana akaba yakura afite ubwenge bwinshi. Uzasanga ababyeyi bo mu gihe cyo hambere baraciraga imigani abana babo mbere yo kuryama, bigafasha ubwonko bwabo gukura no gutekereza. Ubu benshi ntibashobora imigani, ariko byibura wagerageza ukajya umusomera udutabo turimo inkuru, ukamuririmbira n'ibindi. Naho inama ya kabiri, mufashe gukina imikino ituma akoresha ubwonko. Usibye ko imikino ituma asabana n'abandi, ikamufasha no kwitoza imico yo kwirinda, kuko akina afite intego yo gutsinda, ndetse bimufasha no gutuma umubiri ukomera ndetse n'ubwonko bwe bukagira ubushobozi. Inama ya gatatu ni yo kwereka umwana wawe urukundo. Kuko ubwonko bw'umwana bugubwa neza iyo umugaragarije urukundo, dore ko kuri ubu usanga ababyeyi bahora bereka inabi abana babo, bakabatura ibibazo baba birirwanye umunsi wose, cyangwa se ugasanga abana umwanya munini bawumarana n'abakozi bo mu rugo, aho usanga rimwe na rimwe banabigisha imico itari myiza. Umwana akeneye ko umuhorana, ukamwitaho, ndetse ukabona n'umwanya wo kwita ku bikorwa bye, birimo kumufasha kwiga, gushushanya, gukora ibikinisho n'ibindi.
naho inama ya kane ni ugusubiza ibibazo byose by'umwana kubaza uko byakabaye, yaba ibyo abaza ahereye ku byo abona mu nzu cyangwa se ibyo yabonye atembereye n'ahandi. Ku nama ya gatanu, irinde kuvuga ko yibagiwe ibintu bimwe na bimwe buri kanya muri kumwe, kuko bishobora gutuma muri we agira ubunebwe mu byerekeranye no kwibuka nk'uko impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe ibitangaza. Dr. Charlie Parson abivuga muri aya magambo. One of the best ways to help any child remember. Hari uburyo bwiza bwa mbere bwo gufasha umwana wari we wese kwibuka, ni uguhuza ibyo yiga ndetse n'ibyo asanzwe azi mu buzima busanzwe. Kubihuza rero ni ingenzi cyane, akenshi ukunda kuvuga ko umwana wawe afite ikibazo cyo kwibagirwa. Iyo ubona umwana akomeza kwibagirwa bya hato na hato, tuba dukwiye kwibaza impamvu atibuka ibyo yize. Hari igihe nawe umwigisha umuha byinshi, umwana bikamugora kubifata. Ikindi kintu gishobora gutuma bibagirwa bya hato na hato ni ukumva ko ijambo kwibagirwa ari ibintu bisanzwe. Ubusanzwe abantu bacu ibyo tuvuga byose baba babiteze amatwi kandi babyumva. Rimwe na rimwe umwana ashobora kumva uvuze uti hari ibintu nibagiwe. Ushobora kuba n'abantu bakuze bakunda kuvuga ko ari ibyo bibagiwe. Icyo gihe umwana azakura bimva ko kwibagirwa ari ibintu bisanzwe. Ku nama ya gatandatu niyo kugenzura ibitotsi by'umwana, kuko igihe umwana asinziriye nibwo ubwenge bwe bwisubira, hanyuma n'ibyo yiyongereyeho bikajya mu mwanya wabyo. Ku nama ya karindwi isaba ko n'umwana wawe akwigisha. Ku byo nawe uba wamwigishije usanga wumushyiriramo udutego cyangwa amahwirizo ukareba niba ari buyivanemo. Naho inama ya munani, mutoze umuziki kumujyane mu nzu ndangamurage aho kumujyana mu nzu zireberwamo amafilme, mu mwanya mufatanye mu gihe uri guteka cyangwa se uri gutunganya ibindi bintu. Ibyo byose biba bigomba gukorwa mu buryo bwo kwishimisha aho kuba imirimo y'agahato. Ku nama ya cyenda, fasha umwana kumenya igihe n'ahari, umuha amakuru buri gihe kuri ibyo, urugero umufasha kumenya kwifashisha kalendare, umubwire nimero n'amazina y'imihanda mukunda kunyuranamo kandi ubimwereke ku ikarita niba nayo ihari. Ku nama ya cumi ari nayo ya nyuma, gerageza gusohokana nawe ahantu hari ibimera n'inyamaswa kugira ngo umwigishe n'ibyo atabona mu rugo. Ni ingenzi rero ko ababyeyi nabo bamenya ko bafite uruhare runini mu mikorere myiza y'ubwonko bw'abana babo, kuva bakiri batwitana nyuma yawo kugeza ageze imyaka 18. Kandi ukibuka ko urukundo ari inshingano zawe nk'umubyeyi ndetse ukarutoza n'umwana wawe. Ibyo nubikurikiza, umwana wawe azaba afite ubushobozi bwose bwo kwakira neza ibyo azigishwa mu ishuri. Nitwa Manny Jackson, iyi ni RTCT impamyabumenyi, televiziyo yibanda ku nkuru zifite aho zihuriye n'uburezi. Turabasaba gukanda subscribe kugira ngo inkuru zose dukoze zijye zibageraho.